Nyoko arahari? Uri umuzimu? Banza atari umuzimu. Muze? Banareba gutya ukabona bagarama. Karo, ibyo simbikwifuriza rwose ubu muntu w'umugabo kandi ufite amafaranga ugomba gukoresha isanduka. Isanduka nkazayisiga verini, nkayisiga amarangi y'ubwoko bwose, ubundi nkashyiraho n'umusaraba. Wibikeho. Ariko nyabyeyi, uzi ko umusazi koko burya ngo asara akagwa ku ijambo. Muze, uri umuzimu? Uri umuzimu muze? Muze, uri umuzimu cyangwa? Umva sha! Isuku arahari? Nyoko arahari? Uri umuzimu? Banza atari umuzimu. Muze, kuri neza ko utazagaruka hano muri uru rugo kubera ugaruwe n'iki hano? Muze, usigaye untera ubwoba nkagira ngo ni umuzimu. Wumva. Muze! Ndakubwiye ngo umwe muri bo bwira nyoko ko mushaka, niba darubwire so ko mushaka, kandi utansuzugura nk'ubushize. Muze, rekaga ntabwo nsuzugura. Ntabwo usubona muze, ni amaraso yanjye ushaka cyangwa ni amaraso ya mama cyangwa amaraso ya papa? Nicyo ushaka muze? Umwe muri bo, niba bose badahari, nka nimero za so nze kumwishakira. Uranyumva? Muze, nimero za papa ntazo nshobora kuguha, nubwo nawe ngiye gupfa. Hehe, ntazo mpa? Ntazo naguha. Oke. Muze, reka njye kuzihiga. Tuka shitani kwa jina Yesu, genda abadayimoni bakurimo bakuru. Umwe muri bo. Ku musaza w'umudayimoni. Umwe muri bo. Mwana we, none usigaye ndara nanamurota, ari umuzimu yanteye yoka. Urakapfa nawe nk'uko ubyinyifuriza. Mana we, undinde uyu muzimu w'umudayimoni. Umva nyabyeyi, rwose urakoze Karo, urakoze. Ndakoze nta kibazo njyewe. Ntabwo umuntu w'umugabo yansura, maze iminsi mbyumva. Maze iminsi uza hano ukambura na madamu ukamubura. Madamu wa rero nanjye naramubuze, aba yibereye mu kazi yo za kitabi. Ntabise n'uzi ko ari wowe usigaye ziriya nyamaswa bazanye muri Nyungwe? Wowe ni diregiteri jenerali wawe? Yego. Ariko maze iminsi nza, abana bakambwira ngo maze iminsi gushaka, ariko abana bakambwira ati ntagenzwa n'amahoro. Bati yaratubwiye ngo adukope amasanduku n'ibiki yo kavumeto se, ayo masanduku abakopa. Bati nuko rwose ntituzi icyagushakira. Nanditse nyabyeyi, mu by'ukuri mu rugo rwanjye, kandi nyabyeyi uzi ko uri umuntu wanjye. Aya ndabizi. Ntuzongere kuzanwa n'ibyo bintu byo kuntera umwaku ngo ejo nzapfe cyangwa se mfushe abana banjye. Uramenye? Ubwo ni cya gihungu. Ufite umuhungu musa, ariko umutima si uwawe. Ibyawe ni amazuru, ni uruhanga, ni amaso, ni iminwa n'amatwi ye, nta nubwo yumva. Oya, biriya ntabwo ari ibyo kazi. Hano akansuzugura. Urabizi nyabyenda ko uri inshuti yanjye. Karo, ukuri ndakubwira rero mvuye ku mutima. Hari abantu bagira amafaranga ariko ntibiteganyirize. Mfite miliyoni 300 kuri banki. Nuko. Siniteganyirije se? Ehe. Ikindi ushaka ni? Ariko rero, benshi mu ijambo se, abo bantu noneho ntibamenye kwiteganyiriza isanduku igaragara, maze yapfa ukabona bamuhambye muri bya biti ntavuze izina. Banareba gutya ukabona bagarama. Karo, ibyo simbikwifuriza rwose. Uri umuntu w'umugabo kandi ufite amafaranga, ugomba gukoresha isanduka.
isanduku nkazayisiga verini, nkayisiga amarangi y'ubwoko bwose, ubundi nkashyiraho n'umusaraba. Uyibikeho. Ariko nyabyeyi, uzi ko umusazi koko burya ngo asarakagwe ku ijambo. Uzi ko ibyo wabanje kuza hano mu rugo uvuga nabyumvise nk'aho uri inkunguzi. Ariko maze kumva ukuri. Uzi kugira ngo ubure umugabo ufite amafaranga. Nugira ngo uvuye muri iyi si birukanwe no ku isoko bafate bya gereviriya bitumye batateranye. Ngaho. Bintu uko abigize gute? Kandi mpari nzikora neza. Wagenderaga muri hamari muzini bakujyane muri kirigisi ishaje maze nk'imyaka 14 ugende ibirenge babibona ngo bakwambike n'agakweto se shaka korahiye uretse amaseseti ikindi uri umugabo uranakize ariko se karo reka nkubaze hari utazapfa ariko hari abo ubona b'abakire bakize cyane hano yanjye maze bamara kuva ku isi bajya kubashingura ukabona babashyize muri bya bibaho bitateranijwe neza kandi zanjye zikoze ariko nyabyenda wanarungura ukusyo bakakubona uryamye wa mugani bo barira baseka banywa ariko tuve muri ibyo uzayikore wowe nzayikore nyiriho nyirebe uzabanze ufate ibipimo ufate uburebure ufate ubuhagarike n'ubutambike urumva mpime nayo mabuno nayo mabuno uyapime n'agatuza n'igifu igifu nyine nacyo gipime neza ku buryo nzajyamo ukabona ko ntagiyemo mfunganye gutyo ntanu erengereza ngo akubone ibintu uzashyireho n'uze kore imbaho zifatanye oya ni foto noneho hejuru nzazana na fotografe agufotore bo ntacyo n'amazina oya ntacyo nyabyeyi uyibikeho ndetse nzabwira uriya muhungu wanjye David urumva na Jado urumva icyo gihe bazabe bari hafi uriya bakore shaha bakore yakugurana akakugurira indi yaenda akayigurisha twanditseho izina ryawe karo wanzabwira Jado n'ifoto yawe nzabwira Jado na David babe bahari babe bariyo bazanshyiramo ariko rero atari muri iyi minsi atari muri iyi minsi umva nawe ra muri iyi minsi ahubwo nicyo gihe cyiza hoya ndavuga gupfa isanduku yawe nushaka uzayizana ejo ariko gupfa rwose bazaba biretse kuko ndacyafite imbaraga ndacyakorera abana banjye sibyo aho ubundi uzaza umpime nta kibazo sibyo shyaho ugira umuntu w'umugabo uzi ko ugiye gutekereza karo uravuze uti bitari muri iyi minsi nyamara n'ubu tuvugana ryo pfuye abagiye niyo mpamvu nkubwiye nti ugomba kuyibikaho wumva aho pfuye abagiye uzishaka kugura inkweto y'ibihumbi 200 bayawushingura bakakwambika rugabire va nawe cyangwa amaseseti bazi guhaye se rugabire reka ngo hari usanga ibirenge amana agenda yigira ati ubundi icyo nagushakiraga ni icyo rwose oya ndumva ntacyo bitwaye ibyo ariko rero twese tuzapfa kubera ko uri n'umukire kandi ukaba ari n'umuvandimwe ushatse wamana avansi tazanyambura nyabyeyi oya ntabwo nakwambura oya ntayo nguha uzabanza ugende uyikore umbwire uti nayirangije nze niyigere nipimemo nigeze kujya ubugande usanga bakora basa iyo bakoze isanduku ajyamo wamubaje akajya yipima yumva ko yakwiramo nanjye nzaza ajyemo nipime ninsanga inkwira neza unafunga nzahita nkwishyura yipimamo akiri muzima se bazibaza bipima abagande n'abakene abo ni abanyabwenge rwose nyari kuyikora amafaranga arahari kashi zirahari nze njyemo nipime neza nimara kumva ari sawa ariya uzanca ngahe kubera ko ari wowe Karoli aho uzandenze 500 se buriya ayireka rwose oya kubye gatatu amafaranga ni make
umuntu w'umuvandimwe ndabyoroshye amafaranga uko avuna ntubizinyobye atoriye yanjye ntuzi uko ikora se kandi burya ushatse ndanagukopa ariko uzayakubaka gatatu hanyuma ubwo icyo ni kimwe cya kabiri iyo ni muwatsiye kuko nzayishyiraho n'igitambaro nacyo cyanditseho izina noneho nshyiremo n'amaburo apana ya misumari bakubita gatatu nawe wawe yakubye gatatu reka dukube kabiri nyabyeyi dukube kabiri mutabemera kukuba kabiri ubwo ni miliyoni uzahereke cyakoze ejo saa munani uzaze mbe nguhayemo ibihumbi nka magana atatu magana atatu ubu ni misumari n'amakare na verine amavuta y'umugabo ukora muraye ku mubiri wayampaye noneho nkayajyana nacyo reka tugende tugire hariya hirya tuba nguhayemo magana abiri ijana uzaritora ejo ntare iyo ari kuri ka kabanki hano hirya umugore yari yashyizemo ejo bundi twanga ko arara mu nzu hano urumva tugende rwose ntabwo nayisigamo papa kabisa uyu munsi mfite ibyishimo kabisa ku mutima wanjye kuko icyifuzo cyawe ubu ngubu ndi tayari kuko nabigeze ikihe mbese ubu ntabwo wibuke gahunda wari wambwiye uti nubona mukazana aba aribwo nzagaruka mbikubwira none se waramubonye bimeze neza ubu ngubu turi mu rukundo ni sheri shushu ni bebe ni hani umva mukweretse nawe wavuga ati shabeze noneho biriya bya mbere wazaga umbwira hariya hari mu bintu bimeze nk'ubwana sibyo burya ahantu haje ubwana ubu ntabwo haba hakiri ubwana uburyo nanjye naragiye ndaryama ndiga ya ndavuga nti papa atazananyuzamo ijisho reka nkubaze ngire ngo yabyaye imbwa noneho rero imba uramenye ni ugushoza no kwitonda ukareba ugashoza david ibintu byitwa kubaka ni ibintu bigoye umuntu muzabana akaramata wakagombye kuba waritegereje ukabona imba afite ubushake bwo kubaka koko atari babandi bazi ejo ugasanga byanze wasanga ari ukubimeze nta kibazo turagushyigikiye kabisa papa ni mwiza papa ndakubwiye ngo weretse sms anyandikira buri munsi wahita uvuga ati kabisa ubonye umukazana mwiza none se ko hoya ibyo ngibyo ashobora kubikwandikira kandi yenda afite izindi gahunda nka wa umukobwa wo kwa rugaravu ibyo wakoze wa muhungu wo kwa teresa hoya papa hoya umusheri wanjye ni marayika noneho rero tudatinze no kujya mu kanama haruguru iriya kaborozi wowe imbabona uri sawa ntabwo nakubengukira ni wowe mumaranye iminsi muganira mbese mu minsi nka cumi n'ibiri nyoko azaba yaraje wowe ushaka ukuntu ku cyumweru uzamubwire ko ari karibu uzamuzana na nyoko ari aha akamutwereka tukaganira tukamubona naho duhuriye ntituzamuyoberwe gutyo tukaba tumwakiriye mu muryango hakaba hasigaye uko muzamugenda mubiganira mukeneye kubaka muzamubitubwira natwe inkwano ugira ngo si ikibuze bashaka inkwano y'amafaranga bashaka iy'inka ndabizi nka zo turazifite bashaka n'ebyiri twaza David ntabwo wigeze umbera umwana mubi aya ni ukuri papa nzakubera umwana mubi nzagushingira uko ubishaka uzagira ubukwe bw'igitangaza kabisa urakoze cyane reka rero nshaka ukuntu ahendebye ku isaha kandi yaramenetse ejo noneho david nzagukorera uko wishimiye kuko ntabwo wigeze usuzugura abizi sibyo reka rero ngende ubundi nta kibazo rwose ubundi ni kubibwira nyakubahwa tukabukora ubukwe bwiza rwose sawa kabisa sawa